Ese ni kwa kundiye umusheri wawe? No nashika nashira kuri keyboard tubonaga imbaraga zo gushaka. Twaye kaze ku IKOMBtv ndetse no kaze media. Umunsi tukaba twasuye abantu badasanzwe bastare bazwi hano Kampala ndetse ko n'umu papa akaba n'umwe mu ba musicien ba mbere araza kubivuga n'umuntu ukomeye cyane ndetse n'umudamu nawe yamenyekanye henshi mu makorari ya hano Kampala ndetse na ministeri tutavuze araza kubivuga reka tubanze tubaho umwanya batwibwire mu ncamake kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu reka dutangire n'umu papa amazina yaje banyita Kizungu nibyo zinarizwi cyane irya kabiri nitwa Juste ya ndo muntu wo mu yogobogo aho bita mu magasha urumva ni umuntu wo mu yogobogo mwatubwire mu ncamake mu yogobogo ukuntu haze banze dushusho ya bro mu yogobogo na hantu heza na hantu haba amazi akonje haba ibiryo by'umwimerere abantu baho na abantu beza ibintu byose ni sawa yego rakoze cyane hanyuma reka tuje ku mama twibwire nawe mu ncamake ndabasuje mu zina rya Yesu amazina ni Ngabire Aliane azizane vinde saradora n'umugisha arakoze cyane ako ntavuze gukora umuririmbyi kameme tumuririmbyi yego arakoze cyane uyu munsi turavuga ku bintu bitandukanye urugendo rwabo yego barakijijwe nubwo batabivuze ariko barakijijwe baraza kuduha urugenzi rwabo mu gakiza ndetse no mu busore bwabo ndetse no mufiyansaye bidusangiza turacari bato tuzigireho umunsi twasuye ni famiye n'umudamu n'umugabo n'abantu bakomeye cyane kuko muzumvishe umupapa ni umucuranzi nabyo arabitubwira mu ncamake reka banze batubwire ncamake y'urugenzi rwabo mbere y'agakiza tutanijira mu gakiza ese byari bimeze gute cyane cyane kuva mu bwana katangira n'umupapa yego murakoze kuva mu bwana nakuriye usibye mu babyeyi banje bantu bakijijwe mu bwana nari umuntu uraho bijya nyine by'ubwana turwa turwaniye ku misozi mu tubumbu hehe bizo tuja kubivamwo dutangira kwinjira mu byikorari mu byinsengero turakizwa kugeza aho twakuze kugeza n'imyaka turimo kuva igihe twinjiriye mu ikanisa kugeza n'ubu ngubu tukomeje nyine ibyima murakoze cyane hanyuma hano ngaruke ku mama ese ubwana bwawe byabyifashe gute ese wakuze gute kugeza mu gakiza murakoze ubuzima bw'ubwana ntabwo navuga ngo garanzwe n'ubuzima budakijijwe twakuriye mu nzu y'Imana twakuze tuba muri korali z'abana dutojwe n'ababyeyi tugezeho tubikuriramo kugeza ubu murakoze cyane hanyuma yes mwe yakuriye mu bibogobogo ubundi ntiyavuze yakuriye okay undi yakuriye mu Rwanda hanyuma mwaje guhura gute reka papa wanza tubwire muri brief mwahuriye bwa mbere mwahuriye okay gushaka no ubushake bw'Imana ubundi ritwari tuziranye ariko kutwahuye ni muri mirako niko no bivuga ariko kandi mu bundi buryo twahujijwe n'Imana ariko je ubwo twaje guhura nawe nari nziranye n'ababyeyi biwe gusa nari nziranye n'ababyeyi umubyeyi wiwe twarabanye muri korali ndi umukondigiteri hariya muri metodiste kwa gatwari tukaririmbana akaza kereje ngamusubizayo n'abandi mu rugo ngamuhamagara ati se turateka nkaza tugasangira akambwira ati se
uri gusangira naje afite umukobwa ejo waba umukwe wanje komeza urye wenyine ari umubyeyi ukubwira ariko icyo gihe nyine twifata ko turabaririmbye bisanzwe nyine ariko nkabipinga nkavuga ati ndabwo nakubera umukwereka bene uko nguko ariko imana ingiriye hanze nija kugendayo ngira kiraho ngaho umubyeyi ni wari umukorare umwana atari umukorare umwana gahari Kigali nje we ntamuzi na watanze ari ku muvyeyi yari umuririmbyi naje ngaho muririmbyi ariko nje nari conducteur icyo gihe rero muri ibyo ngivyo nibwo yambyuranyirukana mu ikorara ariko ejo wabo umukwe wanje bindi bene ibyo urabyumva mbese wasoraga umuvyeyi wiwe ngahita musubiza yo wakereje gendo zazundi munsi mbese muri urwo rugenzi nabona expecting ko nshobora kuzamubera umukwe ariko imana iyo yari ibise hanyuma se ndumva biri interesting mwaje guhura gute wamubonye gute ndumva ko mwabanje kumenya n'ababyeyi noneho maze kugenda hanze namenye ko mama wiwe aho baha urumva imyaka ibiri nahamaze tangira gushaka umugeni mbaza umutipe witwa ngaba bahariya muri methodist nabwo ati wandangiye mu bakobwa umukobwa wenda gushobora gupanga nanga mushaka none hampeza nk'abakobwa bangabangaha ampeza mwo nuyo none ngambeze jewe na mahuri tishisho kuru yari ko ndazi wari wa mama twaririmbanaga nkamusubizayo ndabizi mbese yarahanuye muri make yarahanuye ndabizi none ngo gatura tutangira kuganira kuri telefone gahoro gahoro kumva n'umuntu uzakira neza kandi nkumva bifitemo serious naje numva kabisa mashije gushaka uko niko twagiye dukundana muri urwo rugendo kugeza aho naje hano turabonana ababyeyi kwanza nibo bagiye iwabo baramusaba bagiraga fete ko gusaba nyine biri byo gusaba birarangira nibwo naje turashaka kugeza n'ubu ngubu babona ni numwari mwiza cyane reka nawe abanza tubwire ese maze kumva umusore ukwandikiye agusaba ko mukundana ndetse munashakane wabzakiriye gute watubwira muri urwo rugenzi rw'abarurire cyangwa se rugufi wabzakiriye gute nkawe nk'inkumi ntabwo byari byoroshye kwandikirwa n'umuntu utazi byabanje ntabwo nabanje kubyumva byatwaye igihe kitari kiri gitoya bigera biza kwemera ariko mu gutangira ntago biba byoroshye umuntu uri kure yawe hagati yanyu harimo umwanya munini ariko hamwe n'Imana no gusenga biza kugera kuri ubu ese byaciye mu bandi bantu cyangwa mwaramenyaye cyane uramubaza cyane cyane ababyeyi bawe se bamukubwiye kugira ngo umenye twamenye ko bari baziranye nka mbere byaciye gute cyo byaciye ntago mama ntago nari namubwiye uwo ari we cyane ko nanjye ntari nzi ko baziranye baje kubimenya nyuma mbonye ko wenda bifashe indi ntera nk'uko mu busanzwe umukobwa abwira iwabo ko yabonye fiance nibwo nababwiye uwo ari we birabatungura mama biramutungura yegwa mbaza uko byagenze ndamusobanurira yego baza kubyakira okay no very story interesting kuba ku babyeyi ku mwana bitanaciye mu babyeyi ahubwo ni ibintu bitangaje cyane hanyuma tukira aho ngaho tukiri mu bintu bya relationship cyane cyane niyihe nama mwabwira abana batoya naje kandi umwana mutoya naje numvireho niyihe nama mwabagira muri uru rugendo se ni gute babyitwaramwo ngo dukomeze n'izindi gahunda rero kandi biba byoroshe ariko gushaka riva ku mana baravuga ko umugeni mwiza ubundi umuntu amuhabwa n'Imana mu bundi buryo umugabo mwiza umuhabwa n'Imana uri umugore rero muri icyo gihe twashakanye byo ku matelefone ndetse tuzi kuko wenda twogera iki gihe wenda urukundo rwacu rugikomeje kubera kutamenyana ari ku bundi uganira n'umuntu cyangwa ushaka gushaka
uzafe kubyinjiramo ibindi zose ubiragize Imana muri icyo gihe nimba ari by'Imana birakunda kandi bitari by'Imana bgose nabwo ndibikunda. Ukira aho ngaho ese ni niki bakurikiza cyangwa se nazita strategies nazita qualities ngira ngo rumvikana ni nk'ibihe bakurikirana rero umuntu kuba kijijwe cyangwa adakijijwe nabyo bizaba nk'itorofu kugira ngo umuntu aterete umuntu runaka kugira ngo bubakane n'ibihe bakurikiza cyane cyane urubyiruko ababizi n'abatabizi bo urubyiruko cyangwa abantu bose waba umusinzi umusinzi arashaka n'umukristo arashaka kandi iyo umugabo ari umusinzi ndoze uvuga ngo urashaka umugore w'umusinzi uzugenda ugashaka umugore gusa ariko biterwa nuko Imana yakwandikiye ushobora kuba uri umusinzi ariko ugashaka umugore mwiza ukijijwe ushobora kuba uri umugore udakijijwe ariko ugashaka umugabo ukijijwe kandi mukubakana nuko uvuga ngo muri icyo gihe ushase gushaka urabiheza Imana Imana yonyine iragutoranyiriza ikagu ugize neza yore topic twinjiye mu itateguwe hanyuma ese umuntu agira uruhare mu gushaka nabi cyangwa mu gushaka neza ndavuga persona umuntu bitewe na n'ibintu agenderaho cyangwa se ama qualities reka tubanze tubaze madam hano ese umuntu agira uruhare mu gushaka neza cyangwa mu gushaka nabi yego byabaho bitewe n'indangagaciro z'umuntu nkawe niba abise cyangwa se igihugu runaka zigira indangagaciro zacyo niko n'ubuzima bw'ubukristo umuntu agomba kugira indangagaciro nkawe izo ndangagaciro rero ni naho umuntu agira guhitamo kwiza cyangwa kubi iyo wagize ngende ndavuga kuri hari cyane rwagakiza cyangwa se bitewe nawe turi bo gusenga bituma ubona icyiza yego gusenga bituma ubona icyiza cyangwa se wabigiramo uruhare kugira urugo rwiza bitewe nuko kandi nawe witwaye yego birashoboka umuntu yagira uruhare rubi mu gushaka kandi akongera kikurura n'uruhare rwiza hanyuma se umupapa uzumva gute kuri ico gitekerezo cyangwa se kibazo ubundi gushaka biza biterwa mbere twebwe ngiri ya ruguru ari mu kinyamurenga ari mu gipfurero abenshi iyo umugore ari mubi cyangwa inzu ari mbi abenshi ababyeyi ntibabikunda akabaho kurangiranwa n'ababyeyi ariko hari igihe bakurangira ni hahandi bikagenda nabi gusa njewe ijambo nshobora guhagararaho urugo rwiza umuntu aruhabwa n'Imana ariko mu mugenzo cyangwa muri karica y'umuco uko biri kose haba mu muco w'igipfurero haba ku kinyamurenge n'abandi ntazi ariko iyo umukobwa ari mwiza cyangwa ababyeyi b'umukobwa ari beza ababyeyi baragutoranyiriza bakakubwira ati hariya tubona bafite imico myiza wahakura umugeni urumva icyo ni igihe cya kera ariko ubu ngubu nabigihari usigaye ureba gusuka avuga ati uriya mukobwa namukunze bitewe nuko ameze yaba ari umukristo uzi kwaza senga cyangwa akijijwe uhita uvuga ati uriya mukobwa bitewe nuko ameze ntabwo ke yaringana n'umuryango wiwe ukavuga ati njye ndashaka uriya mukobwa ndashaka ko tuzubakana ariko kera ababyeyi bahitiragamo abantu genda ushake kwa kanaka ni beza bagira umuco mwiza ibintu bene ibyo ngibyo ariko bitandukanye n'ibyo okay urakoze cyane akabazo kamatsiko ndabaza mwebye ese ni kwa kundiye umusheri wawe kugira ngo nize qualities wagende kugira ngo uraza gusubiza nize qualities wagende kugira ngo mushakane ngira ngo hari ni wari kuwanza sawa akabaza avuga mu cyongereza ngo ladies first sinzi ladies first numva baze muzumvikaneho nindi banza kindi jewe ntabwo narebye kubwiza bw'umubiri exactly ni mwiza n'urebura ubona ko she's very beautiful ariko kuba ku bantu wenda bakomeje kumbwira ico nacyo cyanyinjiyemo
bambwira uburyo akijijwe bambwira ukuntu yiyubaha bambwira ukuntu ateye kwitonda urukundo ewana muri ibyo zose bambwiraga ntacyo ndabona kiragenda off zose biri on ibyo bambwire byose ni correct icyo nacyo kiri mu kintu kimwe nashimye ariko ubwiza bwo nta kibazo sinaburebyo nabanje kubaza ikiri mu mutima cyane wiwe ukuntu ameze muri quartier buryo umuntu yari mubi muri quartier abantu bazakubwira ati nyamara uragenda ni mwiza pe ariko agiraka urumva icyo kintu kirahawe ati wowe umutwara rwose nta kibazo ariko agira akantu kangana nguko ako kangana nguko ntako bamba arambiye ngo n'umwana mwiza arasenga araririmba kandi muri vie privée hano hanze avugwa neza naje numvaga ko kubera ko naririmbaga kera numva ko nashaka umuririmbyi ariko nivyo imana yampaye bwose ndayishimye yego murakoze cyane abakiri batoya ngira ngo aha ni amasomo akomeye cyane tugomba gukurikiza imyemerere cyangwa se imyizerere yabo tugiye gushakana kugira ngo batazoba ikibazo mu karikazo za kurushako rwacu ese uracakomeje watubwiye icyambere hari kindi wabisigarije ya impamvu cyatumye umukundo kandi umushaka ibyo nari nabivuze birasa n'ibirangiye ariko nuko numvise ko yombera umubyeyi w'abana banje nacyo ni gikuru icyo kiri muri rimwe hanyuma y'icyo narundi rukundo nshobora kumunganya narwo Chakirahagije hanyuma tuhukurikirega umudamu nawe ngira ngo kibazo twagisubiramo banzo duhe qualities wagende kugira ngo umukunde ndetse mugire naho mushakana murakoze ni byinshi navuga namukundiye hari bimwe bawumva nyine kuvuga bigoye ariko yambereye umuntu mu gukundana turi a distance twabanye mu buzima bubwizanye ukuri ntigeza mpisha ibyo bituma mufungukira umutima ni mfubye nkaba imfubye ariko muri ubwo bufubye bwacu yaranyumvaga nkamwumva bituma binsunikira kumukunda kuko yambwije ukuri kuko ntiyampishaga sinamwishaga twabanye mbese mu gukundana kwacu twabaye nkaho twari dusanzwe tuziranye amaso ku maso tubana mu buzima bwa byose bituma umutima wanjye hamwe no gusenga ngenda mbona ibimenyetso bimwe na bimwe wenda ku kubatazi uko Imana ivuga iravuga hari bimwe yambwiraga bimwe nkagenda mbona ibimenyetso byabyo ye kurukundo ruza gutyo kugeza kuri ubu yego urakoze cyane numvishe icyizere trust nacyo kirimo kubwizanya ukuri kuba honest mbese muri make nibyo twakagombye kwigiraho nkatwe batoya dukomeje urugenzi rw'agakiza ka buri wese ese umaze gushakana ni gute mwaje gukomezanya ndavuga mu buryo bw'agakiza nk'ababyeyi ndetse mutubwire n'ukuntu wenda mwaje kubitoza wenda abana sinzi nabyo mwabitubwira dutangire n'umupapa yego twashakanye nyine dukishijwe tuzi imana tuzi ikiza n'ikibi tuzi uburyo umukristo ashobora kwitwara uburyo twarezwe natwe n'ababyeyi ari abakristo mbese ni ikintu cyadusigayemo ko tugomba gutoza n'abana bacu agakiza mbese baracyari batoya ariko tumva kuko mu gihe bazuba bamaze gukura byanga byakunda bagomba kuzagera ibirenge mu babyeyi hanyuma madame hari icyo wabivugaho yego twumva tutazatatira igihango cy'agakiza kacu twumva ibyo twigishijwe n'abatubanjirije haba mu gitabo cya Bibiliya haba mu babyeyi bacu twumva natwe ari rwo rugendo dukomeje kandi tuzaraga ari we murage dukurikuraga abana bacu yego
Murakoze cyane. Hanyuma tugaruka ku mpano zanyu, tuzi ko umugabo ari umucuranzi ndetse n'umuririmbyi, ndumva yari abantu n'umukondegiteri yakaza asohora abantu muri korari. Hanyuma ku mpano yanyu, mubitekerezaho iki? Dore ko umudamu ari umuririmbyi nawe akaba umucuranzi ndetse ukaba n'umuririmbyi nanone, niki nize ntego wenda mufite ku rugo rwanyu, ndavuga mu buryo bwa muzika, kuko naje bavugisha ndi umunyamuziki, nize ntego mufite nk'abanyamuziki? Umuziki twaje gusanga abantu benshi bawufata ko ari inyungu zo kubona amafaranga, ariko mu muziki harimo ubutumwa, kubera ko uravuga mu ijambo ukabwira abantu bibahumuriza umutima. Ni ukuvuga umuziki muri twebwe, mbese mu rugo rwacu turi ba pasiteri kivyetu yani. Ndabwo ari ngombwa ngo tubwirize mu rusengero, ariko ubutumwa ducisha mu ndirimbo tumva turi ba pasta kivyetu. Rero muziki tuheza agaciro cyane. Jewe nawukoze kera, nararirimbye kera, ariko ubu ngubu kubera kuko ni nkanje uri ahantu hisumbuye, ngerageza kuzamura madamu iwe kabisa, agerageza ashyiremo imbaraga, kubera kuko imyaka yanjye nawe iratandukanye. Iyo maze kuba umupapa mukuru, aracyari umwana mutoya, urumva aracyafite ahantu ashobora kugera. Rero jewe intego yanjye mu muziki wiwe no kumubera sponsor nkamuzamura. Uvuze neza cyane, uvuze neza cyane. Mbese ugiye kuzamura impano yiwe, wewe warananiwe se? Wewe warashaje, zarananiranye cyane? Jewe ndakunanirana, ndacyakomeje gahoro gahoro. Uko imyaka igenda ni nako ibintu bimwe na bimwe ugenda utangira kubisiga. Mbere nagaza niga keyboard, ngagura amabuye yitoroshe ariya ya kera, aja kuyiga ahantu bita ku mugorore n'amaguru, urumva ayo mabuye nyakuye he, nagiye gutemera umuntu murima kambu dufara, nashika nkatugura amabuye nkayabika ngaja ku mugorore. Ahubwo duha ubwo buhamya, kuko ndumva bukomeye nabwo. Ni ibintu byinshi. Noneho nashika nashyira kuri keyboard, tubonaga imbaraga zo gushaka. Rero nashyiramo amabuye muri keyboard, nayifungura gutya, nakubita gutya kabiri, amabuye akamashira ntaramenyeke. Urumva nicyo gihe narigira muto, yarangi ufite amaraso ashusha akeneye kumenya. Ese wagiraga umuntu kwigisha cyangwa warabyigishaga wenyine? Hari umuntu wigeze kunyigisha ku mugore witwa Nayigabo, yaranyigishije gake gake, maze kubona nabonye utunote dukeya ta nuko birarangirira, namankomereza kaguma kareba, ariko nuko. Mbese ni ukuvuga ko imyaka higeze uko ugenda ukura, ni nako ibintu bimwe ugenda ubisiga, uko ugenda uzamuka mu myaka ni nako ibintu bimwe ugenda ubikunda. Ariko rero uwo murindi nari mfite wo kumenya keyboard, iyo nja kuba uri umfite n'ubu nyine mba ari umuziki wo ku rwego rwo hejuru. Ariko nabonye rero imyaka ntagira kugenda mbyihorera, ari kuba mu mutwe, ntabwo noshika ari umuziki ngo mbatambuke. Urakoze cyane. Hanyuma madame kera gahonye sponsor izo ngizo bi karakemutse. Hanyuma nize ntego wenda ufite muri kazoza kawe ka muzika, cyane cyane mu ivugabutumwa, kuko aricyo cyane cyane mushyira imbere nk'umuryango? Ndamushimira kuko yemeye cyangwa se yemeye kuzamfasha. Numva kubwo kwamamaza ubutumwa bwiza bw'Imana, tuzabikora kuko ari we imbaraga zanjye, cyangwa se agenda anyigisha ibiruseho hamwe n'Imana, tuzagira akazoza keza. Hari indirimbo wenda ufite hanze ku giti cyawe? Ndavuga ku giti cyawe, hari izo umaze kugira cyangwa hari izindi wakoze wenda z'abandi? Ndavuga mu buryo bw'amakava, nawe uzabitubwira. Ni imwe yonyine imaje gusohoka twafatikanyije nawe, ngo iyindi nyine ni kava zisanzwe. Kira aho ngaho, ese izo iyo ndirimbo bayita gute? Ese ubundi mufite, ndavuga adresi
kuri social media bo basangaho yego yego irahari hariho Aliane Kizungu akabaho n'indi yitwa bazizana Aliane nabonye ingi yabazizana Aliane naranayitegera indirimbo wasoye senejo yes naribonye wakoreye kuri DMP ndayibuka yego watubwira indirimbo wamaze gusohora niyo iravuga ngo mwami ndakwizeye ariyo muzo kuducishirizamo reka tuba mwanya umutware acurange then nimbaga muri bamwe mbisimbizi katuba mwanya mutwereke bukeya impano yanyu nk'umujyango mu buryo bwo kuririmba ni karibu cyane murakoze reka tuyishakire hano mu twaririmba ndagira ngo refre gusa bisanzwe ndagira ngo uko nguko ibazo babumvishije Jambo jawe ni jori mbobozima Nami na kwise Kukwi jambo jawe ni jori koze cyane ndumva indirimbo ari nziza ese ubundi mwayihimbye mushingiye kuki kwanza ndayihimbye muri mwembe kuko mwese ko ndumva ndayihimbye baza mubwiye wayihimbye n'uwacu okay washingiye kuki niki watekereje kugira ngo yindirimbo ishire hanze cyane cyane bavuga ngo akare ku mutima ariko gasesekara hanze niki washingiyeho indirimbo nayiririmbye nari ndi mu bihe byo gusenga yego nari ndi mu bihe byo gusenga haza igitero cya mbere haje agace gato ndakabika ikindi gihaza kandi umutware ageze inaha arambwa ati wabifatikanya bigakunda ndanamushimira ahita nshyigikira arambwa ati ijyane wisohore igitero cyo kirabanza ikibanza kiravuga ngo mwami kugenda tutari kumwe mba mbona inzira ari umwijima numvaga ndi muhe byo kwinginga imana kugira ngo imbasheshe kubana nayo uko bikwiriye kuko ari byo numvaga nifuza muri icyo gihe nari ndimo cyo gusenga nuko ngo uko yaje urakoze cyane rimwe somo ridasanzwe rikomeye cyane ndumva mwakomeza mwaduha n'izindi muradu nabyita ku bipa muradu bipse reka mutegereze izindi ndirimbo wenda nka zibiri cyangwa zingahe iminota nk'itatu irahagije muturirimbire izo ndirimbo mufite n'amajwi meza ndabibabwiye ibyiza mbonani Kwise jungami Yesu No guhora ndendera Monsira yenunga Nawe yemeye kujyandinda Ndetse Zero.
kuraririmba neza n'umutwara gacuranga neza kuraje cyane hari indirimbo se narasoze nka zibiri sinzi nimba ari indi mufite cyangwa dukomeze Uyivugwe datarurema Ubija byoshuka ngolera Ukandindangiri mwanuke Nabuno data umundinda Uyivugwe datarurema Kubija byoshuka ngolera Ukandindangiri mwanuke Nabuno data umundinda Twade takungwa Data wa igulu Izina lyawe liyivugwe Twade takungwa Wow! muzo mwibitse mw'impano nyinshi cyane murakoze cyane kubwo umwanya waduhaye ndetse n'ikaze nubwo inzo twagize studio zacu twakaba basuye abadukurikiye tubibutsa gukora subscribe ikiganiro kiraca kuri Ikaze Media ndetse n'IKOMBtv tubashishikariza gukora subscribe share ndetse na comment tubashishikariza no gukora subscribe share kuri Aliane araza kutubwira amacano yiwe mbanze yatubwira ko haza kuno bisha ari nabiri tubwira imwe kuyitwa den ni ya kabiri ya mbere ni bazizana Aliane ya kabiri ni Kizungu Aliane right Kizungu Aliane den ni bazizana Aliane hose mwagenda mukora subscribe ese ubundi ko mufite abiri kandi muri umujyango muyakoresha gute muyamanaginga gute o ya mbere iyo yanje nayifunguye hashize igihe ntago we ntago yarari ntago nanzwe kayifunguye niyo habayemo confusion naye ariko no nico kibazo cyabaye ntacho ukuntu tubihuza zose ni zacu ikora ruko ari zanyu zose murakoze cyane mbese umwe yafunguye yiwe cyangwa se yanyu mwese undatabize okay urumva abafana bose baje ahombi ntacho bitwaye nazo mwana zikoresha zose ntacho bitwaye kuraje cyane hanyuma tugaruke mu buzima busanzwe twari twinjiye mu gakiza cyane wenda abandi bataka hanyuma tugaruke mu buzima busanzwe ndavuga imibereho ndavuga hanze y'ikanisa niko nabyita ese ubundi ubuzima busanzwe lifestyle yanyu muyitwara gute cyangwa se muyemenya gute ndavuga urumva mu buzima busanzwe harimo n'urugo reka tubaze tumutware lifestyle yanyu muyitwara gute nijo ubanza narigize ngo urabanza kubera ko niwe ushinzwe ibyaha that call ladies fast no one in that job zish reka ubwo ari ubanza kubera ko ari we mutwe nawe ari ubanza ariko abazungu baturusha ikintu you ladies fast in ladies okay ntacyo reka turi kumutwara biroroshye cyane lifestyle irimo ibintu byinshi hano twebwe dukunda abashisi ubundi busanzwe hano hanze dukunda abashisi cyane ikindi tubanye n'abantu neza ikindi masaturday ma weekend sidukunda gusohoka that's the lifestyle right ikindi abana turakina nabo ikindi turazunguruka mu babanyi iyo tubonye umushisi tumva twishimye uko niko tubayeho muri lifestyle ariko iyo umuntu atubwiye kwaza kudusura atabitumenyesheje biraducangaho gatoya kubera ko biba bitunguranye buri gihe umushisi yaza atunguranye ni ahandi ariko iyo umushisi atubwiye ngo araza kudusura turabyishimira kandi natwe tukabyitegurira kandi tukamwakira neza ukiraho ngaho waravuze kubana gukina n'abana ese ubundi umubyeyi nyawe ni gute agomba gutwaramo abana biwe ndavuga
hariho abana bakora amakosa turabizi kubahana kubacaha ibintu nk'ibyo ni gute umubyeyi agomba gutwara abana biwe cyane mu mirerere cyane abatoya ndetse n'abagenda bakura kugeza aho ndakugira cyacu abatambona nuko nyine mugende muzanshake ubundi mu babyeyi hari uburyo bubiri umumama ni ukunda umwana cyane aba papa natwe turabakunda ariko habamwe igisure ariko ubundi umwana umwereka urukundo ukamukinisha rero wabona atangiye gukina ibintu bitari bibi bitari byiza muri icyo gihe ura umwereka kukurise ushobora kumukubita cyangwa ukamucaha rero uko twitwara ngababyeyi kubana bacu turabigisha kandi tukakina nabo mu buryo bwo kutumenya bamenye ko turi ababyeyi babo ikindi no buryo bwo kubaha byo byose tugenda tubibigisha ariko kandi gukubita umwana si ukuba wenda umwanze uri kumwereka inzira agomba gukuramo ya kiri aho ngaho hari umuco ndavuga ku Banyamulenge twagiraga sinzi n'imbaga ruguru bakigira imahanga turasa n'ababitaye mu buryo nsanze nk'umwana wawe akora ari mu makosa nkanje nubwo ntari umubyeyi nkamuhana ni yihe somo watanga cyane cyane ko bari mahanga asanzwe wenda nk'umwana wa mugenzi wari mu mafuti agomba kumureka cangwe agomba kumuhana cangwe agomba kubishikiriza ababyeyi be icyiza ubundi yo kubita umwana w'umubyeyi wiwe adahari ukamukubita kubera ko yakoshe uba wasuzuguye ababyeyi biwe urategereza ukarinda ababyeyi biwe bakaza bamara kuza ukagenda ukarepotinga ikosa umwana yakoze none ugafata umwana wawe ukamwihanira kubera kuko urukundo rw'umwana n'umubyeyi ruba rukomeye ushobora kumukubita jewe sinemere ko hari icyo yakoze ariko ngabona ko wamukubitiye ubusa ariko mugihe ubunyubashe ukaza ukambwira ati umwana wawe yagize iki bitewe n'uburere bwo mu nzu urafata umwana ukamuhana ukamukuta ukamubwira ko atazongera gukora kiriya kintu nje numva ariyo nzira nziza urakoze cyane tugaruke kuri madamu wawe hano urugendo rwo kurera ababyeyi abana urugendo rwo mu rugo ese ni gute rwifashe ndetse uraza no kugira abandi ba mama inama bazi tubwire kwanza ku rugendo uko byifashe na challenges ndetse facing nk'umubyeyi murakoze ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo toza umwana inzira y'umucyo cyangwa se ukura akiri muto nk'uko abivuze ni koko ganiriza umwana ukagira igihe cy'igitsure ukagira n'igihe cyo kumwereka urukundo nk'umubyeyi ukagira igihe cyo kumwereka kumugira inama nibyo tugerageza gukora mu buzima bwa buri munsi kubaho wereka umwana urukundo ukagira igihe cy'urukundo ku mwana ni byiza nabyo birafasha ukagira n'igihe cy'ikosa nacyo ukamwereka ko ari ikosa ukarimuhanira nk'umubyeyi kuko izo nshingano cyangwa se umugisha uba warawuhawe yego hanyuma nize challenges facing aho umubyeyi wenda ubona zina ari imbogamizi ndavuga mu rugendo rwawe simvuze ko agakiza mvuze rw'umuryango ya rusange imbogamizi ni nyinshi ubona ukabona utagira icyo uzikora bitewe n'umwana wenda utari uwawe ariko kugira uburere kubana ni byiza kugirira abana isuku yego gutoza abana umuco discipline nizo usanga kenshi abana batagira bitewe wenda n'ababyeyi akazi umubyeyi agahugira mu kazi avuye ku kazi ananiwe araryamye ntarebye abana nta mbese ntago akeyarinze ubuzima bw'abana yego izo mbogamizi nazo zibaho kutita ku bana kutamenya ubuzima bwabo ugahorera mu kazi ugahora ukava ku kazi unaniwe ukagaruka kumbona nacyo ari ikibazo yego murakoze cyane hanyuma tugana ku musozo mu papa hano ni izihe nama wagira abapapa bagenzi bawe
muri community zitandukanye cyane cyane abumva runorimi abarundi abanyarwanda abanyamulenge ndetse n'abandi bumva izindi nanone batari muri ayo moko mvuze niye nama wabwira abapapa cyane cyane ku bijanye n'umuryango ku managinga neza ya inama ni nyinshi ariko uzoshobora kuvuga iyo umuntu yashase atarabyara hari urukundo runini ruba hagati y'umugore sibyo rero iyo babyaye urukundo ruragabanuka rukaja kumwa kumwana rero muri ico gihe ubaye ubibonye uri umupapa ari hugishaka cyangwa uri umubyeyi ntukibwire ko wenda umumama ya umugore yakwanze cyangwa ibiki uzabyihanganire uko niko biba bimeze kubera kuko hari usanga abapapa bafite amakonfuri n'abana cyangwa n'abagore bitewe nuko abona ko byari bimeze igihe batarabyara akabona noneho byahindutse urumva muri icyo gihe ugomba kubyihanganira ibyo ni ibintu bishikira abantu bose kandi utabyihanganiye wo kubita umwana ukamwica nokuri urakoze cyane urakoze cyane hanyuma niye nama wabwira aba mama ndumva yasetse nimba yabipinze simbize araza kubitubwira niye nama wagira aba mama muri rusange muri community zose twavuze cyane cyane ku bijanye n'umuryango cyane cyane kuri challenges ba facing nk'ababyeyi nsize niba uruhare rw'aba mama cyangwa muri rusange umuryango reka maze mukosore gato aravuze ngo iyo umubyeyi amajije kubyara urukundo ruragabanuka ku mugabo ntabwo ariko biba bimeze mu mugore yego iyo ubyaye umwana kurera biragora ugahugira mu mwana ukabona n'utamwitaho ari buze kugira ubucafu ukabona biruze gusa nabi bikaba ngombwa ko ukomeza ubungabunga ubuzima bwa wa mwana ariko umugabo akumva wenda urukundo yego ariko ntago urukundo ruba rwagabanutse ntago urukundo ruba rwagabanutse cyane ko ari mwebwe mwabanje guhura mbere y'abana rero umutima ucururike ntago ari urukundo ruke umuntu aba agifite ku mugabo ikindi kuri cyangwa icyo arumbajije birakwiye ko umubyeyi ndavuga ku ruhande rw'abadamu cyane birakwiye ko umubyeyi wese w'umumama yagakwiriye kwita ku muryango we cyane mu nzu kuko nitwe byitegererezo cyane mu rugo nitwegwe tuba dufite umwanya munini cyangwa se niwaza mu rugo rwawe niwarebaho cyane amafuta umugabo yakora ntago yagaragara cyane nk'aho umudamu kwita ku rugo mu isuku mu buzima bwo kwakirana yego murakoze cyane tunabashimira se za studio zacu mwakoze kutwitaba tunabatumira n'ubutaha tuzabakenera kuko ibyo mufite ni iby'ingenzi n'ubutunzi benshi bakwigiraho n'amasomo ni ibintu bitandukanye cyane cyane byigisha haba twebwe batoya ababyeyi ndetse n'abakuze murakoze cyane n'ubutaha tuzabatumira nawe utaha ciao ciao.